uyu munsi ndamutse mfuye nabwira ababyeyi banjye ko ibyo barwaniye byagezweho. Ni amagambo yavuzwe n'icyamamare Tom Close. Reka twinjire mu buzima bwe gutya. Mu 1984 nibwo Edward Karangwa na Grace Dukuze babyaye umwana w'umuhungu bamwita Thomas Muyombo, yavukiye ahitwa Musindi mu burengerazuba bwa Uganda. Ababyeyi be bamusize akiri umwana muto bajya ku rugamba rwo kubohora igihugu. Akiri umwana muto, Thomas Muyombo niyagize amahirwe yo kwitabwaho no guhabwa urukundo rwuzuye rw'ababyeyi be, kuko basize umuryango bakajya ku rugamba rwo kubohora igihugu. Nubwo yahuye n'ubuzima bugoye akiri muto, Thomas Muyombo yaje gukura bahafite intego ndetse abasha kwigiraho nk'uko bigarukaho muri iyi nkuru ishingiye ku buhamya yahaye Kigali Today na KT Press. Ku izina rye hiyongereyeho andi ashingiye ku byo yize aba Dr. Thomas Muyombo abifatanya n'umuziki agakoresha izina rya Tom Close. Ashimira ababyeyi be batakiriho kuko batizigamye, ahubwo bahisemo kwerekeza ku rugamba rwo kubohora igihugu bazi ko bashobora no kwasiga ubuzima, ariko bafite intego bashaka kugeraho yo gusubirana uburenganzira mu gihugu cyabo. Tom Close avuga ko atakunze kubana na se ndetse ko yamubonye inshuro 5 zonyine mu buzima bwe bwose. Yagiye mu gisirikare Tom Close akiri muto cyane. Nyina we yaje kujya ku rugamba Tom Close arerwa na sekuru na nyirakuru babyara nyina. Se wa Tom Close yitabye Imana mu 1995, nyina yitaba Imana mu 1996. Gusa bapfuye urupfu rusanzwe urugamba rumaze kurangira. Se yari Lieutenant Colonel, nyina akaba Sergeant. Nyina ngo ubwo yajyaga ku rugamba mu 1991 yajyanye na Tom Close ku mucuruzi w'umunyamahanga bari baturanye Musindi witwaga Johnson, amubwira ko itazajya akenera nk'ikayi cyangwa ikindi gikoresho, azajya agenda akagifata. Tom Close avuga ko icyo gihe akiri umwana yakundaga guta amakayi adakayibagirwa cyangwa bakanayamwiba. Nyina agenda ngo niyamubwiye hagiye, ahubwo yagarutse mu mpera z'1992 amaze umwaka urenga nibwo yamubwiye ibyo yari arimo. Tom Close yari yaratangiye ishuri mu mashuri abanza ndetse akajya yiga mu kigo nubwo yari akiri muto cyane, kuko ababyeyi be bari baragiye ku rugamba. Abavandimwe be babiri babanaga na sekuru aho bita Kibogo muri Uganda, nawe ngo yaje kujya mu mpera z'1993 no mu ntangiriro z'1994 niho bavuye bataha mu Rwanda. Icyo gihe ababyeyi be bajya ku rugamba bari bazi ko no gupfa bishoboka, basize bagurese kuri wa Tom Close isambu nini nk'inka, bamubwira ko ibatagaruka abana babo rwose basabaho. Tom Close nkuko mumureba ku ifoto akiri umwana, sekuru na nyina yambaye ikanzu y'ubururu, abavandimwe be babiri na nyina n'umusirikare wari inshuti y'uwo muryango. Uwo sekuru na nyina we batanye mu Rwanda mu 1994 urugamba rwo kubohora Rwanda rwenda kurangira. Ngo bagise mu Rwanda basaga ibintu byinshi bikimeze nabi, kuko haribwo jenoside yari ikirangira babanje kujya kuba i Murambi mu ntara y'Iburasirazuba. Mu mpera z'1994 nibwo Tom Close yongeye kubonana na nyina, ariko akaba atarazi niba nyina we akiriho. Ati mama yasanze turimo gukina umupira n'abandi bana, ngiye kubona mbona araje, ambonye araturikararira, nanjye byarandenze nyine numva kongera kumubona ari nk'inzozi kuri nge. Tom Close na nyina bahise baza kubi Kigali igishushu muri uwo mwaka w'1994. Icyo gihe ngo nibwo nyina yatangiye kumubwira inkuru z'urugamba, amusobanurira impamvu bari barabasize. Tom Close ati mama yabwiye ko twagomaga kuza mu Rwanda kubera ko igihugu twari turimo ntabwo cyari iwacu, kandi mu Rwanda ntabwo bashakaga ko tuza mu mahoro. Rero byabaye ngombwa ko dukoresha izindi mbaraga byibura, twifuje ko bakemera tukaza ku mahoro, byanze dukomeza urugamba. Nyina wa Tom Close, nyina ngo yamubwiye ko icyo barwaniraga kwari ukugira ngo abanyarwanda bose bagire uburinganire, bishyire bisane, babone amahirwe angana mu gihugu cyabo. Mu gihe yari akiri ku ishuri yiga muri Uganda, Tom Close avuga ko abana biganaga bamuserezaga bya hatari, bakamukorera ivangura kubera ko ari umunyamahanga, bakamubwira n'amagambo mabi bishingiye ku kuba ari umunyamahanga. Ati ku ishuri iyo nabaga nashwanye n'abandi bana ngi rwose bakundaga kunserereza, bati yewe bakambira ko ndi umunyarwanda, bati wa kinyarwanda we. ibyamubagaho ku ishuri nibyo na nyina yamubwiye ko babaga mu gihugu kitari icyabo ngo Tom Close yabyumvise neza ubwo nyina yamusobanuriraga nyuma y'urugamba yumva impamvu bagombaga kujya ku rugamba rwo kubohora u Rwanda. Mu 1995 Tom Close yahise atangira kwiga mu mashuri abanza mu kigo cyari hafi aho ya Gishushu ahitwa Rugando. Yahize igihembwe kimwe ahita havajya kwiga mu kigo cya Remera Academy giherereye i Remera aho bita mu Giporoso. Nahaza kuhava yerekeza muri La Colombe. Tom Close niyagize amahirwe yo kumarana igihe kirekire n'ababyeyi be ngo bishimire ibihe byiza nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu. Se yahise yitaba Imana mu 1995. Urugamba rwatumye se wa Tom Close atabona umwanya munini wo kubana n'umuryango we. Icyakora se na nyuma yo kubohora igihugu ngo ntiyakunze kuza kubasura kenshi kuko ngo yaje kubareba inshuro nk'ebyiri gusa. Ngo kubona uruhushya ntibyamworoheraga kuko yari umusirikare wo ku rwego rwo hejuru, yari Lieutenant Colonel. Tom Close ati mu buzima bwanjye munsi gakiya yishwe n'uburwayi, twabimenye nyuma tubibwiwe na mama. Bino ngo Tom Close byaramubabaje ariko kubera ibindi bibazo byinshi yabayemo ibibazo ngo yari yarabimenyereye. Nyuma y'umwaka umwe nyina nawe yaje kwitaba Imana mu 1996 ndetse baramushyingura mu isanduku y'umuryango, ariko ngo nyuma umurambo we baje kubimurira mu irimbi rya gisirikare i Kigali naho se we yashyinguwe i Nyamata ku isambu y'iwabo. Amwe mu mafoto Tom Close yavuba aha nyine yarakiri kuri Keti Radio nk'uko mubibona. Tom Close avuga ko nyina amaze gupfa we n'abandi babanaga i Kigali bahise basubira kwa sekuru mu Burasirazuba, usibye umwe wasigaye i Kigali ashakisha ubuzima kuko sekuru we yarakiriho yitabye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2000. Tom Close akomeza kubana na nyirakuru byara nyina yitabye Imana muri 2019. Bageze Burasirazuba basanze i Murambi sekuru yarahavuye yimukira hitwa Ikibondo. Aho niho Kibondo niho Tom Close yakomereje amashuri abanza, gusa ku cyari ikigo kibi kuko byasabaga kwitwaza intebe zo kwicaraho n'amazi yo gutera mu ishuri kugira ngo batarwara imbaraga sa ngo hari habi ugereranyije no muri La Colombe aho umubyeyi we yari yaramujyanye kwiga. Ndoreko cyari ikigo cyo mu byambere byiza i Kigali, aho Ikibondo yaraharangirisha amashuri yabanza ari uwa mbere, atsinda ikizamini cya leta, akomereza ikiziguro mu cyiciro rusange tronko menyine, nyuma akomeza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye i Kigali muri kaminuza aho igitekerezo cyo kwiga ubuganga cyaturutse. Tom Close avuga ko akimara kubonana na nyina yasanze asigaye arwara igifu akaremba cyane nanjye no ku kazi. Tom Close ati anamuhaye isezerano ko ninkura nzaba umuganga nkazamuvura. Icyo gihe rero nahise ngira iyo nego, nicyo kintu nagombaga gukora mu buzima bwanjye nkakigeraho. Cyakora mbere yuko ajya kwiga i Butare ngo yagerageje inshuro ebyiri kujya mu gisirikare ariko ntibyamukundira. Avuga ko ariko Imana yabishatse kugira ngo abakora ibyo akora uyu munsi. Ubu ngo yumva ashaka kujya mu gisirikare agakomeza aho ababyeyi be bari bagejeje mu gukorera igihugu. Kugeza ubu Tom Close ni umuganga wabyigiye akaba n'umwe mu bafite izina rikomeye mu muziki w'u Rwanda. Tom Close na madamu we nk'uko mubareba ku mafoto, avuga ko muri ubwo buzima bwose yaciyemo ikintu yumva kimuha imbaraga kikanamufasha gutera imbere gishingiye ku biganiro yakundaga kugirana na nyina. Ngo ntabwo yamuganirizaga nk'umwana ahubwo yamuganirizaga nk'umuntu mukuru, amubwira icyo barwaniye akamubwira ko urugamba rwagenze. Nyina ngo ntiyakundaga kuba ari imbere ku rugamba kuko yabaga ari mu by'amafaranga, ari nabyo yize finance, akaba yaranabikozemo muri Minisiteri y'Ingabo MINIDEF mbere yuko yitaba Imana. Ati ikimi imbaraga nuko ibyo mama yambwiye byarwaniwe byose njya mbibona, abasigaye barimo kubishyira mu bikorwa. Yajyaga ambwira ko bifuza ko igihugu gitera imbere, ko barwaniye kugira ngo bazabone amajyambere rwose asakara igihugu cy'u Rwanda. Rero ibyo yatubwiye barwaniye byose uyu munsi ndamutse mfuye nkamusanga ahantu ari namubwira ko rwose ibyo barwaniye byagezweho n'ibitaragerwaho birimo kugerwaho cyangwa bizagerwaho kandi hakiri icyizere. Tom Close ubu ni umugabo rwose wubatse, ufite umugore nawe akagira n'abavandimwe be babiri, mukuru we na mushiki we. Avuga ko byari kuba bibabaje iyo ababyeyi be barwanira igihugu uyu munsi kikaba kiri nk'uko cyahoze mbere. Reka tubashimire inshuti z'ubwenge mudahwema gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi tubagezaho. Kanda subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bijye bikugeraho umunsi ku wundi kandi n'inkunga ikomeye nk'ibisanzwe rwose.